Imana yacu nishimwe, nongeye kubasuhuza cyane. Imana ibahe umugisha, ndabakunda kandi ndabishimira. Hanyuma ni njye wa mubyeyi, nitwa Ndatimana Claire, izina ry'umugisha ni Mama Gatesi nk'uko mubizi. Ndabakunda cyane, nongeye kugaruka hano rero kuri channel yitwa Ijambo ry'Imana TV. Inshuti zanjye mukunda kunkurikirana kenshi cyane kuri Gadi Official, njya nkunda gutangaho ikiganiro cyitwa Humura. Hanyuma nanone rero ngarutse hano ku Ijambo ry'Imana TV kugira ngo twongere nanone tuganire ku magambo y'Imana, kugira ngo tubashe gukomezanya muri uru rugendo. Imana yacu nishimwe. Hanyuma rero mbere y'uko tuganira, reka tubanze dusenge Imana bibashe kudushyigikira muri uyu mwanya mwiza. Imana ibahe umugisha. Mana yacu, Mana nziza, Mana y'imbaraga nyinshi, twongeye kugushima no kuguhimbaza. Tugushimiye ineza yawe n'urukundo rwawe, tugushimiye ko wabanye natwe kandi waraturinze mu bibaho byose, mu nzira zose twanyuzemo wabanye natwe, wabanye n'Abanyarwanda muri rusange, kandi komeza kubana natwe n'ubundi no mu bihe biri imbere, ukomeze kuturinda imigambi y'umwanzi. Dushyigikire rero muri uyu mwanya w'ijambo ryawe, dushyigikire muri ibi biganiro byo kwamamaza inkuru nziza n'ubutumwa bwiza. Mwami Imana yacu, ukomeze kubana natwe, kandi abacu bakurikirana ibi biganiro, Uwiteka Mana, ujye ubaha gufashwa, ndetse Nyagasani Imana bijye bibafasha muri uru rugendo rugana mu ijuru. Kandi nanjye ngusabye kwagukira imbere yawe, nciye bugufi, abe ari wowe ushyirwa hejuru, Mwami wanjye. Bisabye nizeye izina ryawe Yesu, amen, amen. Aleluya. Nongeye kubasuhuza rero mu izina rya Yesu. Imana ijye ibaha umugisha cyane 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 cyane. Ariko hanyuma rero hari indirimbo imaze iminsi iri kumfasha, indirimbo ya 28 mu ndirimbo z'agakiza. Reka nyiririmbeho, hanyuma iramfasha cyane, namwe ibafashe. Izina ry'Imana nirishimwe. Twarabatuwe rwose rwose, Umwami wacu Yesu, twigisha ijambo rye rizima mu mbaraga z'umwuka, cyo dukomeze tujye mbere, dutsinde ibigeragezo, turwane intambara twizeye, twihanganire byose, cyo dukomeze tujye mbere, dutsinde ibigeragezo, turwane intambara twizeye, twihanganire byose. Turi abasirikari benshi twogejwe mu maraso, Umwami wacu Yesu Kristo ni nawe muyobozi. Kubw'imbaraga ze dufite tuzabaho no mu rupfu, dukomeze dushyire imbere, dushimire Ihoraho. Kubw'imbaraga ze dufite tuzabaho no mu rupfu, dukomeze dushyire mbere, dushimire Ihoraho. Aleluya, aleluya! Mana yacu nishimwe. Iyi ndirimbo iramfasha cyane. Bavuga ngo twarabatuwe rwose rwose. Imana ishimwe. Bavuga ngo twarabatuwe rwose rwose ngo mu Mwami Yesu Kristo. Hanyuma nanone kandi ngo twigishe ijambo rye, aleluya, ngo twigishe ijambo rye mu mbaraga z'umwuka. Imana yacu nishimwe. Iyi ndirimbo imaze iminsi cyane iri kumfasha, ariko kandi nkumva ndi kuyijyanisha n'aya magambo Pawulo yandikiye Abaroma mu bice byaho 8, avuga ngo nuko noneho ngo abari muri Kristo Yesu ngo nta teka bazacirwaho. Hanyuma rero kuba muri Kirisito bigira inyungu nyinshi. Iya mbere ni uko nta teka bazacirwaho, ariko noneho bigira inyungu nyinshi kandi ku muntu wese wizeye uyu Mwami wacu Yesu Kirisito. Nakwifuriza rero kwibera muri Kirisito Yesu, aleluya. Nakwifuriza kwibera muri Kirisito Yesu kugira ngo ubashe kuronka kuri izi nyungu zo kuba muri Kirisito Yesu. Imana yacu nishimwe. Hanyuma rero uyu muririmbyi nawe rero arangije avuga ngo twarabatuwe rwose kubwo kwibera muri Kirisito Yesu, nta wundi watubatuye usibye Kirisito. Arangije avuga ngo twarabatuwe rwose ngo mu Mwami wacu Yesu Kirisito, aleluya. Nta wundi watubatuye, niwe. Arangije avuga ngo twigisha ijambo rye rizima mu mbaraga z'umwuka. Kubera ko turi muri Kirisito Yesu, tubasha kwigisha ijambo rye rizima, aleluya. Imana yacu ni ishimwe. Bavuga ngo cyo dukomeze tujye mbere ngo dutsinde ibigeragezo. Kuba muri Kirisito Yesu nibyo bitubashisha gutsinda ibigeragezo, haleluya. Nta kindi kintu kiriho cyakubashisha gutsinda izo ntambara ufite, zaba izo mu miryango, zaba izo mu itorero, zaba izo mu baturanyi. Nta kindi kintu cyakubashisha gutsinda izo ntambara, aleluya. Imana ishimwe. Nta kindi cyakubashisha gutsinda intambara n'ibigeragezo ufite, ni ukwibera muri Kirisito Yesu. Kuba muri Kirisito Yesu rero bitubashisha gutsinda ibigerageza, niko uyu muririmbyi yavuze. Arongera avuga ngo turwane intambara twizeye. Nta kindi cyagushoboza kurwana intambara wizeye usibye kuba muri Kirisito Yesu. Nabyo bikubashisha kurwana intambara wizeye, aleluya. Imana yacu ni ishimwe. Rero mwene data, ndagusaba kwibera muri Kirisito Yesu kugira ngo ubashe kurwana intambara wizeye. Imana yacu ni ishimwe. Uyu mugabo Nehemiya ajya anezeza cyane kuko yabashije kurwana intambara yizeye ubwo yari agiye kubaka, gusana inkike z'i Yerusalemu zarasenyutse, hanyuma agahura n'intambara, agahura n'ibicantege, agahura na ba Sanibalati na ba Tobiya. Ritubwira ukuntu yabashije kurwana afite ukuboko kumwe, akaba afite intwaro yo kurwana, ariko kandi noneho ukundi kuboko nako kukubaka. Imana yacu ni ishimwe. Hanyuma rero turwana intambara twizeye kuko turi muri Kirisito Yesu. Imana yacu ni ishimwe, aleluya. Hanyuma kandi nanone uyu muririmbyi aravuga ngo twihanganire byose. Iki ni ikintu kinaniye abantu benshi. Kwihanganira byose binaniye abantu benshi. Usigaye usanga umuntu abasha kuba yakihanganira bimwe, ariko akavuga ngo iki ngiki cyo kirananiye, sinshoboye kucyihanganira. Oya, ahubwo ihanganire byose. Kuba muri Kirisito Yesu nibyo bintu bibashisha umuntu kwihanganira byose. Izina ry'Imana nirishimwe. Nakwifuriza rero kwibera muri Kirisito Yesu, aleluya, he aleluya. Ndagira ngo nkubwire ngo wibere muri Kirisito Yesu kugira ngo ubashe kwihanganira byose, aleluya. Nta ntambara n'imwe, nta bibazo na bimwe utashobora kwihanganira. Ahubwo impamvu abantu bananirwa kwihanganira byose ni uko batemera uyu Mwami Yesu nk'umwami ngo bamutunge muri we, abashe kubabashisha kwihanganira byose. Izina ry'Imana nirihabwe icyubahiro. Bibaye byiza, cyane cyane nko mu ngo harimo intambara nyinshi. Bantu ntabwo bashobora kwihanganira byose byo mu ngo. Niyo mpamvu divorce zarabaye nyinshi. Divorce zibaye nyinshi kubera iki? Abantu ntabwo babashije kwihanganira byose. Ariko nakubwira ngo tunga Kirisito nk'umwami n'umukiza wawe. Numutunga akaba muri wowe, azakubashisha kwihanganira byose byo mu rugo. Hanyuma niba ari umugore wawe ubona ko afite imico yamunaniye, kuba muri Kirisito Yesu bizakubashisha kwihanganira iyo mico y'umugore wawe, kandi nyuma yaho uzatabarwa. Imana yacu ni ishimwe. Niba ari imico y'umugabo wawe ubona yakunaniye, kuba muri Kirisito Yesu bizakubashisha kwihanganira iyo mico ubona idasanzwe ku mugabo wawe. Imana yacu ni ishimwe. Niba mubyeyi, yemwe babyeyi, kuba muri Kirisito Yesu rero bigira inyungu nyinshi, bituma ubasha, umuririmbyi we yararirimbye aravuga ngo. Twihanganire byose, Imana yacu ni ishimwe. Rero muri byose uzabasha kwihanganira ni uko uzaba utunze Kirisito muri wowe. Pawulo ibyo bintu yabivuzeho neza, nawe aravuga ngo: "Nshobozwa byose na Kirisito umpa imbaraga." Hanyuma rero nta kintu na kimwe umuntu ubwe yakishoboza adafite uyu mwami kugira ngo amushoboze. Imana yacu nitugirire neza, kandi wumve nawe ko ugomba gutunga uyu mwami kugira ngo abashe kugushoboza ibyo ngibyo byose uyu muririmbyi yaririmbye. Imana yacu ni ishimwe, Imana nishyirwe hejuru. Hanyuma aravuga ngo kandi ngo turi abasirikari benshi. Aleluya! Turi abasirikare benshi kandi ngo twogejwe mu maraso. Aleluya, haleluya! Imana yacu ni ishimwe. Ngo umwami wacu Kirisito ngo ni nawe muyobozi. Imana ishimwe. Mu rugamba rwose dufite, mu rugamba turwana, nta wundi muyobozi uruyoboye. Korali Jehova Jireh ndayikunda cyane, hari indirimbo igira ivuga ngo: "Uru rugamba ni Yesu uruyoboye." Imana ishimwe. Oh, haleluya! Ndagira rero ngo mbabwire ngo nimutunge uyu mwami. Aleluya! Ni mwiza cyane. Mu rugamba rwose turwana tube turi kumwe nawe. Oh, haleluya! Muririmbyi yaramfashije cyane, aravuga ngo turi abasirikare ba Kirisito. Aleluya! Ngo kandi ngo turi benshi. Umwami wacu rero, uwo mwami wacu niwe muyobozi, niwe uyoboye uru rugamba. Aleluya! Ujye umubanza imbere mu kibazo cyose, ujye umubanza imbere mu ntambara ufite. Niwe muyobozi mukuru muri uru rugamba turimo turwana muri iyi si, ngo kugira ngo tuzabashe kubona ubugingo buhoraho. Imana yacu ni ishimwe. Muririmbyi arabivuga neza ngo kubw'imbaraga ze kandi dufite. Oh, haleluya! Ngo kubw'imbaraga ze dufite ngo tuzabaho no mu rupfu. Imana ishimwe. Kuba dutunze uyu mwami, tumutunze, tumufite, ngo bizatuma tubaho no mu rupfu. Imana yacu ni ishimwe. Oh, haleluya! Ndumva afashijwe nanone ngo tuzabaho no mu rupfu, na nyuma yo gupfa tuzakomeza tubeho. Imana yacu ni ishimwe. Rero ndagira ngo mubwire ngo umutunge. Yewe, nababwiraga ngo gutunga Kirisito bigira inyungu nyinshi. Oh, haleluya! Hanyuma rero umuririmbyi warabitsindagira, aravuga ngo kubwo kumutunga tuzabaho no mu rupfu. Imana yacu ni ishimwe. Oh, haleluya! Imana ishimwe, Imana ishimwe. Ngo dukomeze kandi ngo dushyire imbere. Aleluya! Niturangiza dushimire Ihoraho kubwo kubaho na nyuma y'urupfu. Tuzabaho dushima Ihoraho. Aleluya! Imana ishimwe. Nakwifurizaga gutunga uyu mwami Kirisito mu mutima wawe kugira ngo akubashishe byose uyu muririmbyi yavuze. Imana yacu ni ishimwe. Avuga ngo kwa Yesu dufite ubutware. Oh, haleluya! Avuga ngo dufite ubutware. Aleluya! Ngo kandi ngo dufite n'ubushobozi. Imana yacu ni ishimwe. Kwa Yesu dufite ubutware, dufite ubushobozi bwo gutegeka. Iyo utunze uyu mwami muri wowe, ubasha gutegeka imbaraga z'umwijima. Imana yacu ni ishimwe. Iyo ufite uyu mwami ubasha, aleluya, ubasha gutegeka, ugira ubuyobozi. Imana ishimwe. Aleluya! Ngo dufite ubutware, ngo kandi dufite n'ubushobozi. Tugira ubushobozi bwo gukumira imbaraga mbi. Imana ishimwe. Tugira ubushobozi. Imana ishimwe. Aleluya! Iyo dufite, dutunze uyu mwami muri twebwe, tubasha kugira ubushobozi ku bwawe, ukagira ubushobozi, ukagira izindi mbaraga zigusunika gukora ibindi bintu utakibashisha wowe ubwawe. Aleluya! Nkuko Pawulo nyine yabivuze, akavuga ngo: "Ushobozwa byose na Kristo imbaraga." Imana yacu ni ishimwe. Haleluya! Ndongeye ndafashijwe cyane. Imana ishimwe. Ngo iyo twizeye amagambo ye, kandi nanone Imana ishimwe, ngo iyo twizeye amagambo ye, ngo uko yayatubwiye, Imana ishimwe, nibwo tubasha kugira ubwo bushobozi nyine bwo gutegeka, kubera ko tuba twamaze kumwizera. Uyu mwami wacu ni mwiza yemwe, njye warandyohera cyane mbabwire. Aleluya! Uyu mwami wacu Yesu araryoshye. Muririmbyi umwe niwe wigeze abiririmba, aravuga ngo araryoshye, ngo arusha ubuki. Aleluya! Imana ishimwe. Imana yacu ntihabwe icyubahiro. Aravuga ngo ku musaraba rero kandi, aleluya, ngo ku musaraba haturuka iriba rimara inyota. Aleluya! Ku musaraba haturuka iriba rimara inyota. Yewe uruhijwe n'icyaka, uruhijwe n'icyaka cy'ubusambanyi, ukaba uruhijwe n'icyaka cy'ubujura, ukaba uruhijwe n'icyaka, ibyaka biratandukanye, ariko ndagira ngo nkubwire ngo kuba ufite icyo cyaka, ngwino ku isoko. Aleluya! Iyo utunze uyu Kirisito rero, ubasha, aleluya, gushira inyota muri wowe. Imana ishimwe. Haleluya! Iyo utunze uyu Kirisito, ubasha gushira inyota y'ibyo ngibyo byose. Ngwino unywe, ngwino unywe ku mazi y'ubugingo. Niko nkubwiye ngo ku musaraba ngo hari iriba. Haleluya! Ngo hari iriba ngo rimare inyota. Hanyuma rero ngo twebwe twahanywereye ngo amazi meza. Haleluya! Ngo hari amazi meza y'ubugingo. Imana ishimwe. Ngwino unywe kuri aya mazi nawe, wowe uruhijwe n'ibyo ngibyo byose, ukaba ufite inyota yo kujya mu byaha. Ngwino bivemo, ngwino winywere kuri iyi soko, isoko itagikama. Haleluya, haleluya, haleluya! Ndagira ngo umubwire ngo va muri ibyo ngibyo, wiyizire, wiyizire, winywere kuri iyi soko. Kubwo gutunga Kirisito muri wowe rero, nicyo kizatuma unywa kuri iyi soko, ukanywa, warangiza ugashira inyota, hanyuma rero ukazabona ubugingo buhoraho. Niko uyu muririmbyi yaririmbye, aravuga ngo twanywereye amazi meza, ngo amazi y'ubugingo. Imana ishimwe, Imana ntihabwe icyubahiro we. Ndongera ndafashijwe yemwe. Oh haleluya! Ndagira ngo nkubwire ngo tunga Kirisito muri wowe, kuko gutunga Kirisito bigira inyungu nyinshi. Niko nama mbabwira. Oh haleluya! Imana ishimwe. Hanyuma umuririmbyi arongera arabitsindagira neza. Haleluya! Arongera arabitsindagira, aravuga ngo mu ijuru ni igihugu cyacu. Haleluya! Kubwo gutunga Kirisito, kubwo gutunga Kirisito, ngo mu ijuru ni igihugu cyacu. Yemwe abantu batunze Kirisito muri kubwo gutunga Kirisito, mu ijuru ni igihugu cyacu. Abantu batunze Kirisito ariko, mu ijuru ni igihugu cyacu. Imana yacu ni ishimwe. Ngo kandi ngo cyuzuyemo amahoro. Haleluya! Ngo cyuzuyemo amahoro, ngo mu gihe tuzakigeramo ngo tuzahimbaza Yesu. Izo ni ingororano z'abantu batunze Kirisito muri bo. Imana yacu ntihabwe icyubahiro. Hanyuma rero ngo mu gihe tuzakigeramo ngo tuzahimbaza Yesu. Hanyuma ngo mwumve iyindi ngororano yemwe uyu muririmbyi yavuzeho kubwo gutunga Kirisito, tukazagera muri icyo gihugu cyacu. Haleluya! Imana ishimwe. Aravuga ngo azaduhanagura amarira. Haleluya! Ngo Umukiza azaduhanagura amarira. Imana ishimwe. Umukiza azahanagura amarira yacu yose, ngo tuzanezererwe icyo gihugu. Haleluya! Tuzabaho tunezerewe. Mukiza rero azahanagura amarira, amarira waririye muri iyi si, mwene data, Mukiza azayaguhanagura. Yewe wa mubyeyi we, amarira warize urijijwe n'umuryango wawe, Mukiza azayaguhanagura. Amarira warize urijijwe n'umugabo wawe, Umukiza azayaguhanagura. Aya marira warize urijijwe n'abaturanyi, uyu Mukiza azayaguhanagura. Imana yacu ni ishimwe. Ntituzanezererwa icyo gihugu rero, tuzabaho tunezerewe, ntabwo tuzongera kurira ukundi. Ndagira ngo nkubwire rero, tunga Kirisito muri wowe kugira ngo uzabashe kuba muri iki gihugu. Haleluya, haleluya! Imana yacu ni ishimwe. Mu ijuru tuzabayo kandi tuzatarama. Haleluya! Muririmbyi yageze aririmba, aravuga ngo tuzatarama bitinde. Yemwe, kandi ni ukuri tuzatarama bitinde. Ndagira ngo mbabwire ngo niba ushaka kuzataramana n'abera, niba ushaka kuzataramana n'uyu mwami wacu, ndagira ngo nkubwire, tunga Kirisito. Haleluya! Tunga Kirisito muri wowe. Gutunga Kirisito, nababwira ngo bigira inyungu nyinshi. Muri nyinshi nabasobanuriye rero, iyo umumaro kuruta izindi niyo kuzataramana n'abera mu gihugu cy'umwami, niyo kuzareba Umwami Imana. Haleluya! Tukamureba uko ari. Oh haleluya! Ndagira ngo nkubwire ngo nta kindi, nta yindi nyungu nyamukuru. Inyungu nyamukuru dufite ni iyo kuzabona Umwami Imana, tukazabaho dushima, tukazabaho na nyuma y'urupfu. Muririmbyi abiririmba bivuga neza, avuga ngo tuzabaho no mu rupfu. Hanyuma rero nta kindi, nta yindi ngororano iruta izindi zose, niyo kuzabana n'Umwami Imana, niyo kuzabona ubugingo buhoraho. Imana yacu ni ishimwe. Numvaga ari ayo magambo numvaga ashaka kubabwira kugira ngo mutunge Kirisito muri mwebwe, bifite inyungu nyinshi yemwe. Hanyuma reka dusenge Imana, dushima Imana. Ariko mwene data, nawe utaramwakira, wakire Kirisito muri wowe. Imana ishimwe. Imana yacu, Mana nziza, turagushimye, turaguhimbaje. Uri Imana nzima, uri Imana ikomeye. Dusenze tugira ngo utugirire neza, ukomeze kubana natwe, ukomeze kutwagura mu buryo bw'umwuka. Kandi sabiye bene data batarakira uyu mwami, bataratunga Kirisito muri bo, kugira ngo bahe kumutunga. Hanyuma rero ukomeze ubane natwe, abantu barusheho kwaguka, ivugabutumwa ryamamare hose. Urakoze kubyumvise, ni ukuri tubisabye twizeye izina ryawe Yesu. Amen, amen. Imana ishimwe.